kazuhu yaje mu rugo nirudiwa aho mwabaga cyane wanyine masaka uhakora iki nyine urumva nuko nuko niba bari bari mu ipasi bari basangiye yego amurangira hawe amurangira hawe ndi az kuko yari inzira aza amuherekeje twashakiye na Dene mwabandi mu muna Francoise arwe kazungu yishi namuvugishije nubwo ansuzuga ariko twaravuga bavuganye iki se ku itariki 20 z'ukwa gatandatu kazungu aramuhamagara ariko utazi ko ari kazungu ntabwo nazi ko ari kazungu abuze umuntu washize nk'iminsi mitatu ndabase uyu muntu udashyiraho telefone iminsi itatu irashize imizi ibiti nibwo nahise njya kuri librari Masaka hari Masaka baragiye mba nimero za kazungu baravugana kazungu baramuvugisha bavugana iki se ababwira iki barababwiye ngo kazungu bajyanye na mukuru wanjye wese umenya kazungu gute kari wamuburishije 30 bamuha buri munsi ni iki bamukatiye bikagiriza cyangwa bakamwica bikarangira ufunzwe se nibyo barabifunze kuba baramufunze ariko ibyo birahari kandi hari abantu babi kubikurikirana babikurikirana se badufashije se nafite imiryango se cyane afite ababyeyi ntibadufashe ibyo ni ibintu byumvikana afite abana bangahe yafite abana b'abahungu babiri reka mbasubize nanjye mbaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi si yakamaze kora intro yiwe ariko hari akantu nkundamo ariko turaza kubiguha nyuma nanjye ni kuri Kigali 250 nk'ibisanzwe ndabasuje cyane uyu munsi tugiye kuganira ibintu bigiye bitandukanye uyu mukobwa ngira ngo mwaramubonye ku rukiko ni umwe mu bantu bahemukiwe na kazungu uyu munsi rero twifuje kumuganiriza menye uko yiyumva ndetse n'icyo yumva kazungu yakorerwa nyuma y'uko ahemukiye umuryango we reka nk'umwanya umunyamakuru mugenzi wanjye niba yatangira hari ikibazo amumbarize keza iyo bamwita Nadine ni murumuna wa Francoise ni umukobwa mu bakobwa bagera muri 13 n'umuhungu umwe kazungu Denis yishe ejo twari turikumwe ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro hari byinshi yabonye hari byinshi yumvishe hari n'ibindi biganiro byatambutse kuri Kigali 250 n'ubuzima 50 mwarabonye ko nifuje nuko dukorera abadukurikira kugira ngo ambwire uratangiye utubwira Nadine ejo tuganira bwa mbere wari utegereje kubona kazungu uri kumwe na papa wawe ndetse na mujomba wawe kazungu ukimara kumukubita amaso ava mu modoka wabyakira ute dukomereza aho ngaho ngiye ndatangira amasuhuza yiriwe twayishakiye Nadine mwabandi mu muna Francoise ariwe kazungu yishe ngiye kazungu rero ukuntu ndamubonye ntabwo nari mbyiteze pe ubwo bwa mbere nari mubonye ubushize naje ku rukiko nsanga byarangiye nsanze byarangiye ndavuga atari ku butanza agaruka buriya rero nazi umuse nagize saa saba z'amanywa agomba kugenda tubona nyina nabyo naramuvugishije nubwo yansuzuga ariko twaravuga bavuganye iki se nagiye nyine kwa kundi abapolisi bari kumuzamura kuri za sikariye ndavuga ati mukuru wanjye wishe amaraso ye azagukurikirana paka nyine yarandebye mbona ko bimushimishije nyine ntacyo yansubije yarandebye ahubwo araseka nyine n'agasuzuguro kenshi cyane njyewe niko nabibonye rero akazi ukuntu nabonye ari inyamaswa tu ntabwo ari umuntu usanzwe nk'abandi bose tuzi umuryango wawe mukimara kubura Francoise hari amakuru menshi twakiriye uburyo yagiye uburyo mwamushakishije mukamubura mukimara kumenya ko yabuze famiye cyangwa umuryango wawe mwatekereje mwakoze iki kugira ngo mutangire gukora iperereza ry'aho mukuru wanyu yagiye njyewe ntabwo umuryango wari ubizi njye ibyo byose ni nyuma yo kubyirukamo kuko ari njye twabanaga arumva umuryango ntabwo wari ubizi wowe wabanaga na mukuru wawe yabuze gute rero yagiye gute mwatandukanye mute ujya kumenya uko byarangiye yamaze kugera na kuhura na kazungu natubwira kugira ngo mumenye ko ari muri abakobwa bishwe byagenze bite ese mwafashe umwanya kujya gutanga amatangazo cyangwa mwajya kuri ribu baba bati twabuze umwana wacu byari ku itariki 20 z'ukwa gatandatu kazungu aramuhamagara ariko utazi ko ari kazungu ntabwo nazi ko ari kazungu ese ni umuntu wari yaramuhaye pasi nyine yagiye kunywera ahantu mu kabari aramubwira ati se ko dushaka umukobwa tuba turi kuganira mwamutubonera undi kuko fani yari ari mu rugo aramubwira ati se wahamagaye fani atakaza bakaganira bahamagaye fani twicaye mu rugo nimugoroba aragenda nyine baraganira ngo barasangira ariko muri uko gusangira ntabwo bahise bagendera umwanya bagiye ahubwo mu gitondo cyawe mu gitondo cyawe nibwo kuko ataraye mu rugo aho mu bantu yaraharaye amuha n'amafaranga 500 ngo aze gutega mu gitondo ngo aze amurebe ariko Nadine tukiri aho abantu bavuze ngo
hari ahantu yagiye urumva avuga ko wenda wenda amushaka bavuganaga nimugoroba birumvikana ko abantu kazungu yagiye naho Françoise yarari ari ahantu nyine babasanzwe bahurira rero ko bahana gahunda yuko mu gitondo baza guhura aya ni agahantu bari basanzwe bahurira ahubwo ni ahantu kazungu yakundaga kuwera ko ni ahantu za Masaka bita ku Munyinya nabuze ko ku Munyinya ari amuruta hazi rero ni ahantu yakundaga kujya kunywera kubera ko kabari k'uwo mama w'umurongo ati rero njye mfite umukobwa w'inshuti yanjye yaza mukaba muganira mukanasangira barasangira nyine bisanzwe biri aho ngaho bigeze mu gitondo nyine kwa kundi usangira n'umuntu kwambwa ati ariko njye hari ibintu nkunda kurya wenda nko mu rugo nko mu buzima busanzwe undi yamenye ko akunda kurya ubunyobwa n'indagara kazunga ahubwo ati se ko mu rugo mbyifitiye ko mbicuruza wazaje nakwihera noneho yavuye mu rugo ariko wa kabiri saa tanu z'amanywa aragenda nyine ajya kumureba ageze bigeze saa munani ndamuhamagara arambwira ngo araje mbwiye saa kumi n'imwe mpamagaye numva telefone ni kumuhamagara nk'inshuro nk'icumi namfate saa tatu numva telefone yayikuyeho tuvuga se ko mukuru abona ahantu ajya ngo amishe cyangwa ngo undi buze kurara yari burare yari amuye akambwira ati ufunge neza njye umunsi ntabwo undi buze vuba ubwo nyine ibyo ngibyo umunsi urarangira urira buracyo undi urira ntazi amakuru ye wenda avuga ngo ni ibisanzwe wenda hari umuntu wenda bahuye yari buze kuza mbonye rero hashize nk'iminsi nk'itatu ngo nagiye gutandukira ariko kuri ribu ari wowe ujyayo yego njye wagiyeyo utarakomeza uwo mugore wamutanzemo pasi waba umuzi cyangwa hari aho mwari muziranye uwo mugore wamutanzemo pasi ngo asangire na kazungu ndamuzi uramuzi uyu munsi ko ataragaragara mu nkiko kuko nawe urumva ko afitemo uruhare mu iyicwa ryabayeho ku bwa kazungu ariko keza tutaradusubiza muri kino gihano batangamo pasi abandi atari uko wenda ari byo bagambiriye murashobora kuba turi umukobwa ari mwiza wazamuzanaho gute bikagenda ariko ashobora no kubikora bigambiriye bakorana yari asanzwe wenda na kazungu bafite amakuru wenda uwo mukobwa mutanzemo pasi umwe muziranye umwe muzanye aho gute nyuma yuko wagize unatubwira n'uburyo igitekerezo cyaje yuko wenda umaze iminsi utabona umukobwa mwabanaga mukuru wawe igitekerezo kuri mu gutanga ikirere kuko ati ubuze umuntu oya umumama ntabwo namurenganya nawe urabizi umuntu we anywera ahantu henshi bashobora kugira ngo akazamuye ati se ko nshaka umukobwa tuba twiganirira bisanzwe biri aho ngaho ariko nawe ngo akaba yari yamubwiye ngo azamusange iwe mu rugo ngo amuhe firigo uwo mumama kazungu niko yamubwiye tubazaje ngo aguha firigo ukajya ushyiramo inzu kuko nta firigo ugira urumva nawe nawe ahubwo aba yarafunguye afana aho baragiye ahubwo aba yaragiye mbere ya fana niko twabivuga yego ntabwo ari wa mukobwa twakoranye ikiganiro ejo bundi avuga ko ari umukobwa mugenzi we baba bari kumwe yabashe kubanda yajya kwa kazungu nawe agasiga ubuzima oya uwo ni umudamu kandi warumva undi ni umudamu ni umumama umukobwa nawe muri karakara banyweragamo kandi bacururizagamo rero mu kino kiganiro rero turamusitemo uno munsi twamutumiye yego nyuma rero tubwiye noneho urugendo uburyo wategekuye kuri ribu kuvuga ati nabuze umuntu nyine ngiye nabuze umuntu hashize nk'iminsi nk'itatu cyangwa se uyu muntu udashyiraho telefone iminsi itatu irashize imeze ibiti nibwo nahise njya kuri ribu hari Masaka iyi famiye nayo imyenda yabwiye kuko nyine famiye yabuze hashize icyumweru subira kuri ribu hano tuzakubwira hashize icyumweru cya kabiri ndababwira se ko mutambwira imeze ibiti barambwira ngo wese ngo wazagiye kuri redikota redikota nawe nagiyeyo nagiye kuri redikota nari Masaka nagiye mba nimero za kazungu baravugana kazungu baramuvugisha bavugana iki se ababwira iki ushobora kubwira ngo kazungu ngo yajyanye na mukuru wanjye wese umenya kazungu gute ko ari wamugurishije mwese ubu umuntu amuhaye pasi niba afite nimero ye nimero se nimero ye wayikuyeho wowe yakoze uwo mugore niwe wayiguhaye yego umugore niwe wayimaye na hariya kazungu baramugurishije hariya Masaka nyine yamaje guhakana ngo fani ntago amuzi ageze aravuga ngo fani nyine ngo yaraje nk'uko ngo abandi bakobwa bose bazanga aragenda ibyo birarangira mu bakobwa kazungu yemera yuko yishe akaba yari afite ibyangombwa byabo Françoise yari arimo bo ribi harimo bo urukiko rwatangajemo hari mu bakobwa yemeje si byo oke muri aka kanya rero ejo bamukubise iminsi mirongo itatu bagateganya gufungira muri gereza ya Nyarugenge mu muryango hagati y'umuryango uri kumwe na papa wawe uri kumwe na mujomba wawe ntabyakire muti rwose twengeye icyo nsaba ubuyobozi nuko batubwiye igihe tuzashyingura tugashyingura abantu bacu bikarangira umuntu akamenya ngo yashyinguye abantu byo guhora mu gihe irangira ngo iminsi mirongo itatu bamuha buri munsi ni iyiki
bamukatiye bikagiriza muri commentaire keza naruce muzamo muri commentaire abantu bakoze kwandikamo ngo kuki ra mukobwa arimo nakomeza kuvuga ngo Françoise yarafite amafaranga kuri konti ze ukandi kaba uri murarira abana be abana akakaye abana bavuye bajye ku mashuri babandi babyeyi abo bamukuru babona ngo rajya ku ishuri bakomeza gukora ku mafaranga kandi amafaranga kazungu arafunzwe girango wenda nimba yarafite amafaranga kuri konti uburenganzira bwose ubwe yarafite ngo ntabwo agifite kuko cyo cyo witsa ku mafaranga afite witsa ku bana bakwiye kujya kwiga ntako ibyo ni ibintu byumvikana niba afunzwe se nibyo barabifunze kuba baramufunze ariko ibyo birahari kandi hari abantu babikubikurikirana babikurikirana se badufashije se nafite imiryango se cyane afite ababyeyi nibadufashe pe ni ibintu byumvikana afite abana bangahe yafta abana b'abahungu babiri ubu ni wowe barera yego abo bana se nta ase bafite bene kuryo yakunze kubitaho papa we papa abamufite ariko bari baratandukanye umva niba bana yasize mu rugo kandi nibi byose aho byabereye uwo mugabo yari araza kumbaza ngo byagenze gute nasiga wowe byumva haradahari hanyuma urukiko rwagaragaje uburyo abantu hari abantu kazungu yishe nari mu buryo bwo kubahemukira nako ni bose ariko harabo bavuze yatetse yariye niba nabarya ni byinshi byavuzwe wowe wumva ko hari nabo ntekereza n'imirambo yabo idashobora kugaragara bitewe n'uburyo yagiye abicima baciyemo ibice Françoise cyangwa mukuru wawe utekereza ko we byagenze bite cyangwa se hari waba hari ibice by'umubiri we wabuzi bihari byoramushaka kuzashyingura mu buryo bw'ikibwo mu cyubahiro oya ibice by'umubiri ntabwo turabibona ariko gusa nyine ngiye barampimye bapima niyo mibiri nyine iraho ngaho bisubizo byasohotse ariko ntabwo barabitubwira ko byasohotse ariko nyine byarasohotse nuko atayiwe badutangariza ariko byarasohotse pe kwa igihe bimaze ngiyashize hajya gushyira ukwezi bampimye ndabizi ko byasoza niko batarabimbwira kandi noneho erega iki mpamvu nigeze mbiteraho kunganya kuko ari kazungu wamwishe kazungu yaje mu rugo aho mwabaga cyane uhakora iki se nyine urumva nk'uko niba bari mu ipasi bari basangiye amurangira hawe ubundi kuko yari inzira aza amuherekeje arazamuherekeza amugeza ku buriri kazungu nyine ifana araryama amaje gusinzira uranamubonye nanjye ntabwo namubonye hari umwana tubana mu rugo niba amubonye ngo yaje yambaye ikigofero nyine yahishe isura mu maso ariko ntabwo n'ubundi kuma ndakureba ntabwo twabona n'ubungubu ngo tuzahure nongere kukuyoberwa rero nanjye ukuntu yamuvuze koko ejo nibwo namubonye nyine batangara kavuga ati wa muntu niwe koko niwe wacyuye mbanye asomye n'izina Françoise w'imasaka ese ubwo urumva hari ibindi kandi nawe arabyemera nawe arabyemera kuko nawe nabimubwiye aranseka cyane rwose umuntu afite n'agasuzuguro kenshi ariko nyine ndamwihorera twakora urujijo rwa ba bantu ejo numvaga bahwivise n'abandi bakomeza kuvuga ababisa bari ko njyewe ari franka nta kintu bapana kuva ribu yaragupimye no kugira ngo bamenye barebe yuko amaraso ya Françoise ni ya Nadine aramwe ubwo urujijo mwa abadukurikiye bagutegeza ko ni kare franka twakuraho hanyuma abakobwa barimo kuzana za franka bitirira ngo bakonaga na kazungu ariho twabonye ngo bafitanye ngo ubukwe urumva ubwindisha akavuga ati aramutse anafunguwe nahita mva mu gihugu komantere kuri ibyo bintu hanjye uwo mukobwa ejo dushaka kuba twarakoranye ikiganiro turi kumwe uwo nguwo ubivuga nuko niba gikuntu bamwita niba ari Celine niba ari indi jean mukobwa nawe yaba nari kuvuga sinzi ngiye kuba wenda kubabeshya nyirabonye uriya mukobwa ibintu ari kuvuga ugaseka zungu nawe gusa yaravuze ku kazungu nawe agatari mu rwego rwanjye ariko ngiye ikintu natekereje ko kazungu yaba agashaka amafaranga ushobora kwenda yaba yamubonyeho amafaranga wikurikiraga ko afite amafaranga yego akaba ari amafaranga yamushakagaho kuko nyine urumva niba bari bagiye gukora ubukwe bagiye gukoresha ngo bari bagiye gukoresha invitasiyo ubundi ngo sinze umugore wamuburiye ubwo urumva ntaho byapfiriye ntaho byahagarariye yego ijambo kazungu yakoresheje abwira mu gihe yisobanuraga avuga ati ibyaha byose ndabyemera hari ijambo yakoresheje ati ikibuga ni icyanyu zamu ni ryanyu umupira ni uwawe mufite kuwufata icyo mukaba cy'amaboko kiriya kinyarwanda yakoresheje kuri wowe wagisesengura ute cyangwa wayitangayo iyi komante ndetse abanyamakuru ko
aburanga mu mehezo ko bari bagenzi be bari inyuma bashobora gukora ibyo yakoze bigaragara ko wenyine bya bira bintu ku rumbi hono kazumwe nubwo yatangaje abantu 14 ntago ari bo yishe gusa ahubwo ari nabandi benshi cyane yagiye akora n'ibibi birenze kuko ni ibintu yanze kuvugira ara mu ciko ukavuga tugaza kuvugira mu mehezo urumva hari ibintu byinshi yakoze kandi nagakora wenyine hari abantu benshi bakorana barahari rwose cyane nge uko ni nge uko numva mbona umunsi bazamuvugiye kazumura ari diamond ubundi ha umunsi bazamufunga baza kureba umuntu wasanga n'abaseka se ho cyane rwose nge mbona ari diamond ha umunsi bazamufunga bazasanga basanga yagiye abure nyine ba abure kurengera kandi ko mbona ukomeye sinavuga ko ari umutima ukomeye ahubwo ni umutima nyine ariko tekereza kwica abantu 14 ukabona araje mu bantu bano bose bahangayitse ngeze ikintu cyabonye nawe araseka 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 arishima burayi kiri mu bwinshi ameze nk'utafite icyo yishinja ntacyo rwose none se Nadine ntutekereza muri ba bantu kazungu yishe akabateka mu isafiriya yarangiza agafata inyama zabo akazishutuma agafata n'amagufwa yabo akayahondahonda n'inyundo agashyira mu kawa uko byabayeho we byabayeho niko batangaje ni nkuru ihari ntabwo ukeka yuko Francoise yabone muri abo wenda ukavuga ati nzabona umubiri w'umushyinguro mu cyubahiro ugasanga atarimo inyama ze zarabo zizaba uku nye kuko kuri ibu batari bampa igisubizo kuko batari bampa igisubizo ngo muhuje amaraso cyane muhuje amaraso ibyo byumva nawe bigomba kubitekereza ibyo nabyo kavuga ati wenda aho ngaho nawe washobora kuba ari ibyo ni ngombwa gutekereza cyane ahubwo yego kugeza uyu munsi nawe utegereje nk'uko natwe abaturage twese dutegereje kuzumva icyo bazakatira kazungu yego tugendeye ku byo iminsi 3 y'agateganyo yahawe ariko yimerera ibyaha byose uko ari 10 yemera n'uburyo yabigenje nemera ko wenda byaba bikiri mu iperereza cyangwa waba arimo aramutinze kuba bamukatira imyaka imukwiriye cyangwa na burundu kazungu se ya kazungu mbona umuntu bamufungira ahantu ha wenyine gufungwa ntabwo atabona nawe niwe kukurwa mu mubiri huko nuzi se ko nuzi ko igihano cyo kwica mu Rwanda nyine bagiciye nuko kitemewe baragiciye ariko kazungu nyuma yumva bamufungira ahantu atihindukiza atabona umva ahanyanyara bamwe bakamushyira muri firigo nawe akaba barafu ugende kuri rya jambo rya mubiri ngo umenye ijisho ryawe nawe yongera ahorerwa irindi ni ryo rimene mbese nawe urabona ari nawe urabona bamukorera iki umugiriye impuhwe wowe oya ari akubye biroroshye ibi bya bavuga ngo nimba umuntu akumenye ijisho nawe ari mumene ahubwo nshatse kuvuga ngo nimba umuntu akugira nabi wamwituri nabi uriya warayikwiye oya arayikwiye rwose ntago ari umuntu yagutekerezaho uriye warayikuye kandi noneho ntago ngiye mba numva akazi ubu batamwica ubu ngubu babe bamuritse bamaze bajye bamubabaza ejo bakuremo urwara ejo bakuremo ijisho ejo bakuremo ubwo ntago babikora sha ntago babikora ikintu gitangaje ni uburyo nyine ameze nk'umuntu udafite ubwoba ameze nk'umuntu ukomeye rwose n'umugabo w'ijosi rikomeye n'umugabo useka ukuntu asekera abantu nyine urabona nta kwicuza ntabwo ari wa muntu uvuga ati ngewe narakosheje mu mbabarire cyangwa se mudohore icyo kintu cyo ntacyo afite kugeza uyu munsi rero ni ikintu cyateye ibibazo cyangwa cyateye inkeke abantu bose yagiye ahemukira harimo n'umudamu twigeze kubona ku rukiko ubushize warize yiciye umuhungu mama Eric yiciye umuhungu ni ukuvuga ngo ni yica rubozo ryabaye ariko twihanganisha imiryango yose yagize ibyago kandi nawe ukomeze kwihangana ariko ubutabera burahari turifuza ko leta yacu yagira ikigaragaza ikagira ikora kugira ngo abantu bose bahemukiwe nabo babashe guhorerwa turi kugana ku tekereza ariko umuntu niwe muntu wa mbere ku isi umwicanyi ruharwa kuko umuntu wari ruharwa ni umuntu wishe abana bagera mu 8 b'abanyeshuri kuba warabonye ibitangazamakuru Al Jazeera, France 24, BBC, VOA n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye bari gufata amakuru ya kazungu umwicanyi ruharwa w'umunyarwanda rirashije kuri kazungu no kubitangazamakuru abaturage ibyo bari hariya byo ubibonamo iki tangiye kazungu nabo yari icyamamare ntabwo ari icyamamare rwose ariko ubu yasa yapfuye ntabwo arapfa ariko njye mba numva yapfa
Ntago arafuna na uzuma bazamuca na uzi cyo bazamukorera. Shana kudapfa inda na. Burundu cyangwa gufunga burundu ufashe igihe kinga. Nani senadi reka nasubize umunyamakuru wakoze ikiganiro avuga ati ese bundi barabakoga no kwango ni ngo Françoise ni mukuru wabo uri barabakoga ni bantu ki se arabakobwa uki babitangaje. Basubize kuko nabanyamakuru batoga nabanarizi nabaye nabigize abasisenguzi nazo abasisengura mbabona gutyo baje bavuga ibyinshi bitandukanye mpamvu tubitangaje ubu ngubu nuko aribwo tumenya abanyamakuru bikenewe kuko aribwo binakenewe yego nibwo binakenewe ntabwo bikenewe cyangwa umwe mufite ubwo kuba ngo ntabwo njya kuvuga kuko nabone n'abanyamakuru ko nyine ntabwo rero akamenya amakuru ngo ndajya kuvuga kuko nashaje kuvuga ibintu utazi hako ibyo mvuga ni ibintu mfite igihamya rwose ibyo mvuga bisere Françoise ni mukuru wanjye arankurikira gusa ibintu byo kumbwira ngo si mukuru wawe ngo ibiki n'ibiki ubu no kuko ndikumesha izaza mu gihe wacu mu cyaro aha rero wavukiye ngo nawe papa wawe numvise ko nimba mwaravukiye ngo nimba araganaye we wakoreye hano muri Kicukiro ngo akora akazi k'ubufundi nibyo yego mwavukiye ahagana mu karere ka Rulindo okay mu karere ka Rulindo turimo tujya tugera wenda ku musozi keza w'ikiganiro twagiranaga wenda bazakubona ahandi mu bindi bintu bigiye bitandukanye turimo turagana ku musozo ubundi Françoise yari muntu ki yarabaye hate nabagarutse kuvuga ati ni muri babakobwa nyine bishaka ubuzima ni barabaye ni muri babakobwa bicuruza bavuga byinshi bigiye bitandukanye uravuga iki kuri mutwe isoni amagambo y'abantu yo niyabura ndabizi ko nanjye ejo nawe n'umushahara umuntu mbwira ngo ni mu bakobwa ngo bacitse kazungu kandi njye kazungu ntabwo nerera muzi kazungu namumenye ejo ndetse kuba twajya tuvuga kuri telefoni mubaza ibyafana kanuka kambwa ati n'ujye ukomeza kugenda kuri mukuru wawe ujya akundaga mu buyobozi rero zagomukira nk'uko nagize mukuru wanjye cyashaba nanjye mbwira kuri bari masaka nyine akabifata nk'ibintu bisanzwe fani ni mukuru wanjye ntabwo aribyo mvuga ngo ndajya kurya ngo kubeshya ubishaka ko tujyana iwacu mu cyaro yibarize nawe ari umuntu abanjye cyangwa ko nzana papa bamubonye n'abasaza bamuje bababonye ntabwo ari inkuru y'impimba ni ntabwo ari inkuru wajya guhimba uri mu kababaro ese nibyo kujya guhimba ntabwo aribyo gukiniraho ikindi abantu bavuga ngo Françoise yagiye kwicuruza ntabwo umucuruza wese yicwa nubwo byaba ari byo ntabwo aba agiye kwicwa nta n'ahantu baba bihuriye rero icyo aba cyamujyanye cyose kandi nawe byakubaho twite ku miryango ibabaye twe gutekereza ibindi ahubwo wowe tekereza ngo umuryango wabuze umuntu ibyo gusesengura ibindi byo ntabwo bikora ko umuntu yamajije kugenda tugana ku musozo ni cyo kintu wabwira oke kazungu wenda kubimubwira byo ntiyabyumva ariko uramutse umubonye kano kanya munyicaranye cyangwa bakamugwa ukaba uri kumwe nawe kazungu ni ijambo wamubwira kazungu se yego je kazungu cyereko twivugane tujye kutiri kumwe nawe wamubwira ngo kiriya muzanse muri kumwe yari ikintu namubwira nabwata amaraso ya mukuru azagukurikirane paka aho uzajya hose imana izajya imukubaza aho uzaba uri hose kandi mukuru wanjye aho ari hose nifuje imikoro idashira imana izamurinde gusa naramukundaga cyane kazungu yarambekuye ariko nta kundi narabyakiriye reka tumushimire abazamukira mu kiri kiganiro tuzakomeza tumuganirize reka tumubwire ngo gukomera kandi bajye yagiye aruhukire mu mahoro aheza no mu ijuru kandi Imana ikomeze izamukurike abana be izabakuze mu mahoro bagarutse ku ishuri ry'abana n'ibiki n'ibiki turi muri leta y'umwe ya demokarasi n'amajyambere ziko neza ubutabera buzahabwa uzatanga igisubizo kizima ku muryango ndetse no ku bantu keza reka tumushimire nanjye nsoza ahubwo nagira ngo nshishikarize abantu tujye tuba hafi umuntu ukeneye ubufasha murabibona uyu ni umukobwa mutoya niba afite n'akazi cyatega afite ntago mbizi ariko reka mbivuge nkanjye ari njyewe ndiwe niba ari kurera abana ba mukuru we birumvikana ko akeneye ibyo barya bakeneye kujya gutangira ishuri aho kugira ngo dushinyagure tujye gutekereza icyo mukuru we yazize cyangwa icyo ari kimenyanya kwa kazungu dutekereze ku buzima bw'abana be nimba hari icyo wifuza kubafasha ahubwo ubafashe unyure kuri uyu mukobwa cyangwa utunyure tumukugezeho umufashe mu buryo bw'ubushobozi ari kurera abana bakeneye kurya bakeneye kwiga urumva ko afite inshingano nyinshi asigaye mu maboko ye rero mureke tumube hafi tumwihanganisha kugira ngo akomeze kurera abana banyakwigendera Françoise reka dusubize mu kiganiro cy'ikiganiro cy'ubutaha tubashimire kuri screen zanyu hariho nomero ze ushaka kumuha inama n'ibitekerezo yamuhamagara atongere duhurire mu bindi biganiro ni Kigali News 5 ibisanzwe reka tubifurize amahoro y'Imana.